Twongeye kubasuhuza neza mwe mwese mukurikiye YouTube channel yacu ariyo Odingo Art, tukaba tugiye kubabwira umugani w'igikeri, ingona n'inkuba. Mbacire umugani, mbabambuze umugani, n'uzava ikantarange azasanga ubukombe bw'umugani buziritse ku muganda w'inzu. W'igikeri. Icyo gikeri cyari gifite inshuti ebyiri arizo ingona n'inkuba. Ingona yari ifite umwana w'umukobwa ukuze, ndetse n'inkuba nayo yari ifite umwana w'umukobwa ukuze. Abo bakobwa bose baje gukura barasabwa. Hanyuma izo nshuti z'igikeri zitumira igikeri. Ingona ibwira igikeri iti: "Ku cyumweru mfite ubukwe, kandi bizaba ngombwa yuko uzaba uhari nk'inshuti yanjye." Naho inkuba iti: "Ki totari we." Ingona ikimara kwatirimuka, inkuba nayo ati ba. Inkuba ibwira Gikeri ati: "Gikeri inshuti yanjye, ku cyumweru mfite ubukwe, ugomba kubutaha." Igikeri kiti: "Nshuti yanjye, nzabutaha nta kabuza, nzaba mpari." Hanyuma Odingo se we, igikeri cyo cyaje kugira uruhe rujijo hagati aho? Totari we, ubwenge butize koko! Igikeri cyabuze icyo gikora, bucya kijya kubaza ingona kiti: "None se nzagera epfo iyo nte mu mazi ko ntazi koga?" Ingona nayo iti: "Fata uyu mugozi uwuhambire kuri ako kaguru, umunsi w'ubukwe nugera nzaguhamagara, nzakurura umugozi uzahita ubimenya." Hanyuma igikeri kirawuzirika, gihambira ku kaguru, kirangije gisubira mu rugo. Gihita kijya no kubaza inkuba kiti: "None se nkuba we, ko ntazi kuguruka, hejuru yo mu ijuru nzahagera nte?" Inkuba iti: "Shyuu, ibyo byoroshye." Ati: "Fata uyu mugozi uhambire kuri ako kaguru, umunsi nugera nzakurura, uzahita umenya ko ubukwe bwageze." We kagira inkuru. Umunsi w'ubukwe wagize ngo waratinze, umunsi w'ubukwe uba urageze. Ako kanya umunsi ukigera, ingona iti kweshu kweshu, ibirakuruye, igikeri kirishimye. Igikeri kitararenga umutaru, inkuba nayo ati kururu kururu, irakurura nayo irishima. Ariko muri uko kwishima amarangamutima yari ameze ute, Odingo we? Ntibyari byoroshye totari we, kuko buri wese yarakuruye agejeje muri 1/2, igikeri gitangira gutatabaza ati gorororo gorororo gorororo. Sibwo bagiye kubona, inkuba ibona itako rimwe niryo riyigezeho, ndetse n'ingona ibona itako rimwe niryo riyigezeho. Igikeri birumvikana cyaje gusadukamo kabiri, hanyuma igikeri ubwo kiba kiragaramye kizira kudatekereza kwacyo. Sinjye wahera, hahera igikeri. Bismillahi rahimani rahim. Njye Totari na Odingo turabakunda cyane. Kanda munsi ya subscribe, ntiwibagirwe gukora share, comment, like. Nawe utaha ku mugani ukurikiye.